ikaze nanone kuri TV umubano w'abanyarwanda muri Uganda. Nari nyiri kumwe n'umukobwa wanjye hano, turacyari mu bintu byinshi tukiganiraho. Ndi kumwe n'uyu ngo imbere yanyu, ariko namwe muri imbere yacu muri kutureba, mwaduhaye ubwonko bwanyu, dukeneye ibitekerezo byanyu n'umwanya wanyu. Turabashimiye rwose mwuka byaramwe, muharane natwe. Hope nari ndiho ngikubaza unsobanurire umufasha n'iki, wabivuzemo uko bishoboye, nanjye reka ngire icyo muhanuraho gatoya. Cyangwa se njye uburyo mbizi, nakuze nzi yuko umufasha ari umugore w'umugabo. Umufasha ikintu naba nekereza ashobora gukora mu rugo ni iki? Ikikurikira cya mbere, igihe umugabo yagiye mu kazi agataha ananiwe, umugabo ashika mu rugo, umugore akamutera ubusore, akamukuramo inkweto, akamushyira amazi dushe, bakoga, akamugaburira akarya, akaryama. Mu rukerero umugore nubwo ufite ubunanyizwa bwo kubyutsa umugabo, mu gihe aho nta kazi afite umugore, niwe wita ku bana, niwe wita ku rugo nk'uko wabivuze. Ikindi, umugore ntabwo umutegeka, ahubwo mugira mute, muraganira babiri, muhuza ibiganiro, mugahorana. Ubaye ufite umugore mu marenye gutyo mushobora kurambana. Nk'ubu ngubu ejo bundi hari agakuru numvishe hano hasi muri karitsiye, umugabo yashatse umugore barabyarana. Ndumva iyo nkuru nawe warayumvishaho, siko bimeze? N'abandi bamwe na bamwe mwaba muyizi hasi aho ngaho gatwe Hollywood. Umugabo yashatse umugore babyarana abana, kubera ko umugore, uko numvishe iyo story, kubera ko uwo mugore yabanaga n'uwo mugabo atamukunda. Babyaranye nka gatatu gutyo kabiri, umugore atoroka mu rugo, aza mu mujyi Kampala avuye mu cyaro. Ashitse mu mujyi abona akazi ku gahoteli, ku karesitora, ajyana ibyo kurya gutyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Aza gushakira y'undi mugabo. Noneho umugabo aza kuva mu cyaro, aje gushaka umugore we aho yaburiye. Ahashitse aramubona, aho bamumurangiye neza. Ahageze birangira abwiye umugore ati, se waje tukagaruka mu rugo ukajya mu bana? Umugore ati, wapi, nta hantu najya, naho wantwara rwose, genda ubane n'abana bawe. Umugabo ati, se ko nagukoye, navunitse, nakuvunikiye wa mugore we, waje tukajyana mu rugo? Ati, naho ndi bujye. Umugabo ati, niwanga ndakwica. Kandi nawe muri kino gihugu urabizi, hiberamo buri muntu wese afite icyo ashaka gukoresha mu kunywa, nicyo akoresha. Umugabo niba yaragiye akamunywera urumogi, niba yaramunywereye warage, ntawamenye. Ubwo amucunga ari kwambuka umuhanda, afite udusane tw'ibyo kurya, amuturuka inyuma amubagaho umutwe. Mu kumubagaho umutwe, umugabo ageze ngo arirukanse. Yirukanse, abantu b'inaha nawe urabazi uburyo bateye. Iyo uri umujura bakagufata baragukubita mpaka upfuye, polisi itari yahashyika. Ubwo urumva umuntu ubaza umuntu umutwe ntabwo bamugirira impuhwe. Baramwirukankanye, baramukubita, bamukata amaguru n'amaboko, niko nabyumvise, nawe arapfuye. Ariko se wowe ujanishije, ijambo kujanisha uzi icyo risobanuye? Ugereranyije. Urumva yego umugabo niyo yari akwiriye gukora ibyo bintu, ariko se koko ibintu yakoze byari bikwiriye? Ese umugore we kuva mu rugo, umugabo akaza akamwinginga ngo asubire mu bana, yagize nabi? Aho ngaho urumva watangaho nk'iyihe nama wowe nkawe? Kofi, njyewe icyo nzi, nta mugore wabyuka mu gitondo cya kare akabyara abana bakabanga. Ariko umugore wiyemeje guta umugabo, agata n'abana, akumva ngo nta nubwo yasubira mu rugo rw'uwo mugabo, siriyasi uwo mugore yari ababaye. Aho umuntu agera guta urugo rwe akavuga ati, reka ngende nangire kugendesha ibyo kurya mu mahoteli, abana banjye mbe nakibatekera, mbe nakibagaburira. Uwo mugore nk'uko yapfuye, nk'ukuntu bizi ubuzima bubaho, yarapfuye. Ariko twari tugifite ukuntu twamubona tukamubaza impamvu kuki utasubiranye n'uriya mugabo. Afite byinshi yavuga, yari afite byinshi yakubwira kandi bibabaje, nawe wareba ukavuga ati, kweri uyu mugore yari mukuri.
umugabo kuba yaringinze umugore wenda yageze iyo yikubita mu mutima aravuga ati wenda ibyo nakoze ntabwo bikwiriye kandi gushaka umugore njye kumucyura mu bana asubire mu bana ariko niba n'umugore nawe yaranze ndumva umugore nawe yari afitemo amahitamo ye aho yagiye kuvuga ngo kanjye mu buzima bubi mve muri uru rugo rw'umugabo sinzanasubira yakumva ngo afite icyo cyemezo ndumva uwo mugabo yakaretse umugore akamuha amahoro nanjye bityo amasaha aragiye turi gusoza njye nkanjye ndumva nshobora kubagira inama nkavuga ngo babyeyi na cyane kenshi ababyeyi b'inaha niho bikunda gupfira umubyeyi wikunda ibintu kuruta umwana gerageza wumva umwana niba yakunze umuntu afite umuntu yakunze wimushyira runaka kubera ko ariwe ufite ikintu ushaka kuguhereza ahubwo ubanza wumva umwana burya nta bukire burenze abana hari ubukire buriho burenze abana naburiyo umubyeyi azakubyarira umwuzukuru azaba iwawe namara umwuzukuru azava iwawe bitewe n'uburyo wamureze mukecuru azagaruka afite impamvu runaka ashobora kugukorera ishobora guhindura ubuzima bwawe icyo umwana wawe atagukoreye umwuzukuru ashobora kugigukorera mu buryo butunguranye n'uburyo utanatekerezaga bitewe n'urukundo weretse umwana wivuna umwana ngo ndashaka iki ngo cyangwa se kubera ko nagushyizemo iki ngiki nutazana iki ntabwo ibyo nibyo byononnye abana cyane nibyo byazanye ibyo bibazo byose bivuze ngo uwo mwana w'umukobwa iyo aza kuba yarakundanye n'uwo musore koko byanyabyo ntabwo ibyo bintu byo kwicana byari kubuzaho bivuze ngo hari icyamunaniye mu rugo amaze kubyurana n'umugabo hari indi nkuru nzi imeze nk'iyo ngiyo hariho umwana w'umukobwa ngo niba shangazi we sinzi ukuntu mubigenza shangazi we yaramufashe aramushukashwa amujyana ahantu mu modoka baramutwara barabashimuta bajya kumurungura ku gahato ari shangazi we mwijyaniye ashyitseyo birangira ageze mu rugo yagiyemo umugabo yagiye kubana nawe asanga afite sebuja w'umusore nawe nka mugenzi we noneho sebuja akajya amubwira ati jya mu nka yajya mu nka sebuja nawe agasigara kuki kuri wa mukobwa saa yingi uwo mukobwa afite abana babiri umwe n'uw'umugabo we undi n'uwa sebuja w'umugabo yaje guturuka muri rwa rugo ari inaha muri Kampala twarahuye duteramo story kuri ibyo bintu tuganiraho ari inaha muri Kampala noneho muri Kampala nawe ahari sebuja uri kumukoresha kuri dayari hari aho namubonye nawe ari kumurya kandi uwo mugabo nawe afite iki umugore mu rugo yaramutereranye nanjye ibi bintu ntabwo mbyumva neza babyeyi bino bintu bivuze ngo byaturutse kuki ku mubyeyi ababyeyi bafashe wa mukobwa bakamujyana hariya bamaze kumugera hariya uri agatoroka hariya akazi n'aha nawe yagiye kwica urugo rw'abandi icyo kintu uri kucyumva ukuntu biba bikurikirana biturutse kuki ku mubyeyi ariko rero ababyeyi niba umwana yakunze umuntu niba adashaka ikintu wimuhatirize icyo yakunze reka agende nacyo byibuze wazakicuzemo akirimo we nkawe buriya hariho umubyeyi numvishe wambwiye ngo umwana wanjye najya gukora ikosa nzamureka agenda arikore kubera ko we ari kumva ko icyo agiye gukora aricyo kizima ariko mu gihe azaba ari kuva muri iryo kosa nibwo nzamuhana kuko aho nibwo azanyumva neza icyo kintu uri kucyumva ndacyumva niba umwana agusabye mama reka nkore gutya na gutya ari hejuru y'imyaka 18 bivuze ngo arakoze ikintu yakoze agitekerejeho mu mwanya wo kugira ngo ajye gukora cya kintu ushaka kikamugiraho ingaruka bikazarangira kurakariye wamureka agakora cya kintu ashaka byibuze akazagaruka asaba imbabazi avuga ati rwose warangiriye inama ndanga aho kugira ngo akwitware nk'urwitwazo siko bimeze nanjye nkaba nanga inama ku bantu bihambira mu rukundo rwa feke musaza wanjye uriyo murumuna wanjye uriyo mukuru wanjye uriyo nangwa se mubyeyi ubuzima ni ubw'umuntu umwe ntabwo ari ubw'abantu babiri uko niko kuri umugore wawe afite ubuzima umugabo ukunda afite ubuzima bwe niba urukundo rwanze ukareba ngo urukundo ruranze purizi ndeka kwiyica kakwishyamo umugozi umunsi uzaba umwe abana barimanika wowe umunsi uzaba umwe ubuzima bwawe buvemo uwo wiyicira agende runaka amutereta amukunde amukorere n'ibyamirenge wowe uri kuzima reka kwiyicira mu rukundo rutagutabara reka kwiyicira ku muntu utagukunda reka kwihambira ku muntu udafite umwanya wawe reka kuzirikana utakuzirikana
wowe uriyo nibyo ngibyo byo wumva ngo umuhungu yagiye ngo yishizemo umugozi ngo yavuye kuri karina yikubise hasi. Please, kuki wiyica? Hariyo umuntu ukwiriye umutima wawe uzagukunda atitaye ku ngaruka, akakubaha mu bukene bwawe urimo, mu bugufi bwawe nangwa mu burebure, ube warize uba utarize, uba ufite amafaranga uba utayafite. Nshuti yanjye reka kwica. Abakobwa muri iyo murwana na bagenzi banyu, umuhungu ugukunze ntashobore kwirinda kugukitinga ukamusangana na runaka ejo bundi. Reka kwica n'umuhungu, reka kumara umwanya wawe ubusa. Umuhungu umureke, icyiza musigira ubuzima. Goyinga mu buzima bwawe bundi, umwibabarire, ubihindure ngo iyo yari impanuka, yaragukubise uragwa uragenda, ntiwapfuye ntiyapfuye. Uzabona umuhungu ugukwiriye kandi azaguhesha icyubahiro kandi azumvira imitekerereze yawe, kandi mukabana akamenya ngo urababaye, akamenya ngo uranezerewe. Nanjye nshobora gusoza mbabwira ngo buri kintu cyose ujya gukora ujye ubanza ugitekerezeho, ugitekereze kabiri. Niba ubona ari ahazaza hawe, buri muntu wese akora yifuza gutera imbere, nawe utifuza gutera imbere, nawe utabyifuza, ndahamya neza ko nawe utabyifuza. Bityo rero buri kimwe cyose ugiye gukora banza ugitekerezeho, wigitekereza nonaha, gitekereze kure. Burya umuhanga aravuga ati ninkutungira urutoki ntukareba aho rugarukira, ahubwo ujye ureba aho rwerekeza, kuko bizagufasha gutekereza ukareba kure. Shalom shalom, turabakunda. Time yanyu murakoze. Amin. Ubundi shalom.